turusaranganye turusaranganye u Rwanda ni rusange turusaranganye turusaranganye turi nyabutatu twese twagabiwe rumwe turusaranganye dusangira tudacurana bene mugabo umwe turusaranganye tugendana tudasigana twarazwe rumwe uyu munsi turi ku itariki 14 z'ukwa munani 2018 muri kumwe nanjye Esperance Mukashema. Umutumire wacu ni Sylvestre Nsengiyumva. Sylvestre Nsengiyumva ndagushuje, ndagira ngo usuza akunze ba radio umwe n'abanyarwanda bose batwumva. Ndagusuze Madame Esperance n'abakurikira radio yawe imaze kubona ko ikunzwe cyane n'abanyarwanda. Ndabasuza rero nkabona nasuza abagufasha muri ako kazi katoroshye ukora. Urakoze. Ndagushimiye cyane. Abanyarwandakazi inshuti za radio umwe mbanje kubasuhuza. Igihugu cyacu cy'u Rwanda muri iki gihe kiri mu bihe bikomeye n'ibihe bitoroshye, aho umunsi ku wundi twumva ibitero muri Nyaruguru. Ejo bundi muri weekend Nyaruguru hagabwa igitero. Umuvugizi w'ingabo Sankara yagize icyo yidusobanuriraho na nimugoroba nabwo muri rijoro ngo barebagabye igitero, ndetse umunyamakuru muri The Rwanda ni akaba yanditse inkuru irambuye. Umutwe wayo ukavuga uti Lieutenant Colonel Nyirihirwe Emmanuel yarokotse igitero cya FRN Nyabimata. Ni ibintu rero biteye ubwoba, niyo mpamvu mvuga ko igihugu cyacu cy'u Rwanda kigeze mu bihe bikomeye. Twagerageje gushaka umuvugizi w'ingabo Major Karisankara ku murongo wa telefone, ariko yatubwiye mu magambo make ko nta mwanya yari afite, batugira ngo tubagezeho ibyo twashoboye kuvugana nawe. Major Karisankara ndagushuhuje, waba ufite akanya ngo tubwire kubirebana n'ibitero dukomeje kubona mu binyamakuru ngo biba byarayibereye muri iri joro Nyabimata? Barakoze Spain, nibyo koko ejo twagiye ariko ubu nta kanya mfite, ndahuze naho naza kubonera umwanya naza kukubwira. Ariko ejo nibyo koko Nyabimata twagiyeyo twarabarashe ariko ndahuze ninza kubona umwanya naza twaza. Wewe rero uwo nguwo ni Major Karisankara yatubwiraga ko ari mu mirimo nyinshi adashobora kubona umwanya wo kuduha ikiganiro. The Rwanda ni rero ikayavuze mu magambo avunaguye uko igikorwa cyabereye imbere y'isoko ngo rya Gatunda ngo ahitwa ku Munyari kuri wa 13 z'ukwa munani 2018 ahagana saa 4:45 za nijoro. Ingabo ngo za FRN zasakiranye n'ingabo za RDF ngo zigera kuri 30 ngo zari muri patrouille ya nijoro nk'uko tubitangarizwa na bamwe mu bayobozi ba FRN, ndetse ngo bigashimangirwa n'abaturage batuye hafi. Urumva rero ko ibingi uko bitoroshye, ariko nanone tukamenyesha ko kugeza ubu ngubu amaradiyo mu Rwanda ibinyamakuru byaruciye birabirumira, ntacyo bavuga, bacecetse. Kandi ngo hari inkomere nyinshi, ndetse ngo no mu bitaro bya Kanombe amakuru arimo atugeraho huzuye inkomere, abayishi ngo bapfuye ku buryo ngo hari kuzuye amaraso mu muhanda. Ni ibintu bikomeye, niyo mpamvu ngo igihugu cyacu kibiye bikomeye. None ndi kumwe na Sylvestre, urabona ibi bintu byo kugira ngo akarere gaterwe kabiri gatatu, leta y'u Rwanda isheke yo kugira ikivuga, ibintu numva bisobanura iki? Madame murakoze. Icyo ushaka kubanza kwibutsa abantu nuko sinzi wigeze kuvuga ngo ubanza ari Sankara bivuze ngo amateka y'u Rwanda agenda yisubiramo. Yendibuka inkotanyi zitera nigaga muri Université y'Ubutare. Non, en fait,
mbere yuko zitera ko zirimo zitegura muri Uganda ariko bicika nyine bigaragara abantu bose babizi. Mu Rwanda nta muntu n'umwe wari wemerewe kubimenya. Urumva cyewe ndibuka ko niga muri Université y'Butare kandi ngeze no mu mashuri yo hejuru kandi nk'iki ari umuntu ukunda ibintu bya politike ariko sinigeze ndimenya. Abantu bajyaga Uganda, abantu bajyaga nko muri Kenya bari abashoferi batwara amakamyo cyangwa nk'abantu bajyaga muri mission muri kariya karere. N'uyu bacaga Uganda muri Kenya hose babonaga nyine inkotanyi zitegura ku mugaragaro zivuga zitanabisha, ndetse nyuma twaje kumenya ko muri icyo gihe zanajyaga zize gukora reconnaissance zigakora n'utuntu tw'udutero nk'ibi by'abasankara byo kwesera nyine, ariko ubutegetsi bwari bwarabifungiranye information iri bloqué. Amuntu wafite n'umushoferi wazaga n'ikamyo yagera mu Rwanda yanabibwira mu mugore we Rwasiri nyine Rwasiri ya kera niko twavuga Cividorance TMIU babimenyaga bakamufunga. Urumva ntabwo rero ari gitangaza yuko ubutegetsi buba buvuga buti twebwe twazanye amahoro mu gihugu, twazanye umutekano, buhisha yuko ibintu nka biriya biri kuba ntabwo ari gitangaza. Ariko kandi ni bibi cyane ku baturage kuko abaturage bibagwa hejuru bagatungurwa. Niyo mpamvu abanyamakuru nk'amwe n'abandi bakunda u Rwanda muba mukwiye gukora uko mushoboye mugashaka information mukinforma abaturage mukinforma abantu. Voilà, icyo ngicyo mukimenye yuko leta yo n'igihe izatangira kubivuga ari uko byagaragaye cyane itakibashe kubisha, ariko nabwo izakora ibyo bita desinformation. Nuko bazakora uko bashoboye kugira ngo bajye babivuga uko bitari, babeshye bagire gute. Ahangaha rero franchement ngenda tanga un appel yuko abanyarwanda bagomba gukora attention biriya byo guhisha information kizatume tugwa mu kangaratete twaguyemo cya gihe, kuko nabyo biri mu bintu byatumye afite kuko abantu iyo bitegura bakamenya neza iyo muvumo icyo ari cyo, bakamenya ikiharanira, bakamenya ikibaza, bakamenya intambara uko imeze, bakamenya les forces en présence, ingabo z'u Rwanda zimeze zite, iz'inkotanyi zihagaze zite. Ndacyako ko hatari gupfa abantu bangana kuriya. Abantu bari kwitegura bakamenya uko biproteja, abahunga bagahunga, abipozisiona bakipozisiona. Rero vraiment ndasaba yuko abantu bagerageza kugira information nyazo ku bintu biri kuba kandi bakazamamaza uko bishoboye. Wenda nibyo muri iki kiganiro tugiye kugira kiri budufashe gutanga izindi information no gusesengura birushije ibiriho ubu ngubu. Murakoze. Urakoze cyane Sylvestre. Dusubira inyuma muri buki gihe intambara yari kaze muri Byumba, abantu birukanka muri Kigali baza gufunguza. Kigali yari itekanye abantu bakora, ahubwo babonaga abantu bavuye Byumba mu mujyi baza bavuga bati wamfunguriye, bakibaza ibyo ari byo. Nta muntu wari uzi ko Byumba yari iri mu kaga, kandi murebe Byumba na Kigali ntabwo ari kure. None no mu Rwanda ngira ngo niko bimeze. Bamwe barakubwira ngo reka nta kibazo gihari, umutekano ni wose, ariko wa mugana amateka agenda yisubiramo, ukaba wagereranya cyagiye cyo muri za 90 muri Kigali no muri za Byumba. Ubwo niho nagira ngo wenda nkunganire. Dukomeje ikiganiro, nagira ngo udusesengurire muri make. Hari ikinyamakuru cyitwa Rossoir cyandikirwa mu Bubiligi
kuko abantu benshi ntabwo ntibakunda gusoma, ubihuze ibyanditse muri icyo kinyamakuru ugerageze kubihuza n'ibirimo kuba mu gihugu cy'u Rwanda biriya bya Nyabimata. Sylvestre. Madame, urakoze. N'ubundi nicyo cyamagurukije kubera ko twari twaganiye n'umuhamagaro urambwira uti waduha ikiganiro cyo kuko njyewe hari ikiganiro, niyo mpamvu wampamagaye. Hari ikiganiro nigeze gutanga mbere yuko nabiriya byose biba mu rwego rwa bya biganiro byanjye njya ntanga kuri site yanjye yitwa Kabeho Kanyarwanda. Navugaga yuko hari intambara y'akarere igiye kuba, nteguza abanyarwanda kugira ngo itazatugiraho ingaruka nk'izo yatugizeho muri za 90 kugeza mu 2000. Ntabwo njye navuga ko izaba mu mezi ari imbere cyangwa mu myaka 2 iri imbere, hanyuma sinaheze ko bizihuta gutya. Nyuma ibitero bya mbere bitangiye bya Nyabimata, mpita mbona mu kinyamakuru cyitwa Ruswari kiba hano hahita hasohokamo article ya umunyamakuru uzwi cyane witwa Colette Blackman, avuga ati titre y'iyi article yavuga ati hari intambara y'akarere itangiye mu Rwanda iwacu ko niko icyo kinyamakuru cyavuga. Noneho kirahita hagiye gushira ukwezi ko cyasohotse ku itariki 18 z'ukwa karindwi. Naragisomye nitonze ndetse nkisangira n'abandi bantu benshi nabonye bakipartaja, ariko nabonye ntabwo abantu babitizeho cyane. Niyo mpamvu rero ngewe aho bigeze ndifuza ko twagaruka kuri iki kinyamakuru, kuko ni ikinyamakuru kitandikwa n'abanyarwanda, nuko umuntu cy'abanyamahanga tukareba ibyo cyanditse, noneho tukagerageza kwanaliza wenda byafasha abantu kumva iby'intambara, kuko ubona uretse n'abari mu Rwanda n'abantu benshi bari n'ahangaha mu Burayi no mu bihugu bya Amerika nahe kubona birirwa basa n'abari mu gihirahiro batumva neza ko ibintu bimeze. Wenda iki kintu cyadufasha, niyo mpamvu ngira ngo propose twanalize dusesengure iki kinyamakuru. Ubu rero nagira ngo mbanze n'introduce mbese nanga umusogongero w'iyi nkuru y'iki kinyamakuru kugira abantu bamenye uburemere njye mbona bwabyo n'ibi bintu Colette Blackman yanditse. Icya mbere ndagira ngo tubanze tumenye uyu mugore ni umugore w'umubirigikazi. Ndagira ngo tubanze turebe ububirigi ubwabwo iki gihugu aho gihuriye n'akarere k'iwacu n'ibihabera byose. Nicyo biri bufasha abantu kumva impamvu ibyo Colette yandika biba ari ibintu abantu bakwiye kwitaho bakabyitegereza. Ububirigi tuzi ko ari igihugu cyakoronije u Rwanda n'u Burundi na Congo. Hariya nyine navugaga muri cya kiganiro cyanjye ko ariho hazaba epicentre y'iriya ntambara, cyane navugaga muri Est du Congo, Nord Kivu na Sud Kivu, n'u Rwanda n'u Burundi. Aho ibyo gukoloniza birangiriye, ababirigi bije mu byo bita neocolonialisme, nuko ibya bindi by'uko igihugu cya Matsibihugu cyabaga gitanze ubwigenge, ariko kikavuga kiti nubwo ntanze ubwigenge, inyungu zanjye muri iki gihugu ntabwo nzazihara. Noneho bagakora ku buryo
bagakora ibishoboka byose ku buryo bagumana ibyo nakwita mu gifaransa des relations privilégiées n'icyo gihugu, donc kugirana imibanire y'umwihariko n'icyo gihugu abandi izindi mpatsibihugu ziba zidafite. Ibyo bita neocolonialisme, ababiligi babikomeje n'u Rwanda n'Uburundi na Congo, abafaransa bikomeza na Afrique de l'Ouest ari abakolonije etc. Ibyo bita hari aho babyita la France Afrique. Bon, niyo mpamvu rero ububirigi ko bwakomeje kwinteresa nyine kuri kariya karere dans le cadre ya neocolonialisme, ibibera hariya byose ububirigi bukurikira hafi, ndetse n'ibindi bihugu bya mpatsi bihugu bishaka kwinteresa ku karere ko kariya karere nyine kinteresa isi yose ikameze nka Moyen-Orient. Ndumva nawe bivuze n'icyo kiganiro n'undi tuzabigarukaho. N'ibindi mpatsi bihugu zishaka kujya hariya, iyo bashaka kugira icyo bahakora baca ku bubirigi, mbese ububirigi busa n'ubukora icyo nakwita sous-traitance. Urumva, donc sous-traitance abanyapolitiki y'Abanyamerika, sous-traitance abafaransa etc., abongereza, kubera ko ababirigi bafatwa nk'aho aba expert ba kariya kare. Mwarebonye muri ya ntambara yuko minuwari yaje irimo abasirikare bari bayigize mu bwinshi n'imbaraga n'ibikoresho bari ababirigi, ndetse baza no kugira role ikomeye ku buryo bagize naho hapfamo 10 etc. byose mbigarukaho. Muribuka ambasaderi w'ububirigi muri irya crise yitwaga Swinen, Johan Swinen, uruhare yagize cyane muri iriya crise. Ngewe mbo nanjye simbigaruka, ariko ngewe twari dufitanye contact ikomeye. Alors ni muri urwo rwego rero ikinyamakuru Le Soir nicyo kinyamakuru gikomeye muri parti francophone y'ububirigi. Ubwo voilà, noneho ikinyamakuru Le Soir cyakurikiye iriya ntambara guhera itangiye kugeza igiye no muri za Kongo kugeza impaka. Noneho umu-expert muri icyo kinyamakuru Le Soir ni umugore nyine Colette Brackman, niwe wakuvuraga iyo ntambara, donc niwe wayiherekezaga, akandika hafi ya buri munsi ibyayo, ndetse aza no kuvamo umuntu w'umu-expert cyane, yandika n'ibitabo kuri iriya ntambara, agaca ku mateleviziyo y'abantu byose. Ubu rero Colette Brackman aragarutse, okay, aragarutse kandi avuze ko intambara y'akarere yindi igiye gutangira, sibyo? Donc umuntu niyo mpamvu nashatse kupresenta gutyo, kuko kugira ngo abantu babone uburemere bw'iriya article yanditse muri kiriya kinyamakuru. Muri article rero Colette Brackman uretse ko agomba kuba yari yagiye gukora reportage hariya yagiyeyo, ariko anavuga yuko ibyo yandika anabikesha umunyamakuru uri wabikurikiye sur place hariya za Nyabihu, donc Nyaruguru n'Ububirigi, uhaba witwa Mark Hugsteins, sibyo? Donc arabivuga muri iki kinyamakuru cye. Noneho akaba ikindi ngira ngo ndangiriza muri introduction sur Colette Brackman, nagiye mvuga yuko contrairement y'ibyo abantu bakeka, burya u Rwanda uretse bya jenoside, nubwo na jenoside yanabaye, ntabwo ari igihugu kinteresa abantu cyane, surtout muri ibihugu bikomeye. Kuri muri ya journal Le Soir n'u Rwanda rwanditswemo, ntabwo bakunze gufata umwanya munini. Akenshi aba ari une demi-page, cya kabiri page imwe. Niyo mpamvu Colette Brackman yagiye kwandika ku Rwanda ko afite umwanya mutoya, ibintu byose yanditse, buri jambo yanditse iyo rifite agaciro, rikomeye, ntabwo yandika n'importe quoi. Uburyo rero afite iyo usoma
journal Le Soir ku bintu by'u Rwanda cyangwa Burundi etc. Koma utabonye umwanya wo kubidetaya ugomba gusoma ugenda udekoda ndetse usesengura buri jambo nawe ubwawe ukanaliza ibyo atavuze. Ibyo rongera ngo tugerageze gukora hano. Sinzi ubwo nkoze introduction, sinzi niba hari icyo wabivugaho Madame Esperance. Urakoze cyane Sylvestre. Ikibabaje nuko bakomeje guhisha amakuru y'ibintu birimo bibera hariya kugira ngo abanyarwanda batabimenya, kandi abasirikare nabo n'abana b'u Rwanda akaba ari bo bapari benshi. Nagira ngo mubaze muri iki gihe bavuga ko intambara ibandanyije ku magana y'abarundi Nyabimata. Kagame arimo gutembera muri Amerika, ari mwiraha n'umuryango we, n'abandi bagashize bose imiryango yabo yose iri mu Burayi na za Amerika yose barayimuye. Kagame afite abasore, afite Cyomoro, afite Kigenza na Kizere, abo bose ntawe ujya mu gisirikare. N'iki umuntu yabwira ziriya ngabo z'u Rwanda zirimo zipfira abantu nge navuga ko ari abagashize? Madame, reka justement iki kiganiro kirafasha ziriya ngabo, kirafasha n'abanyarwanda bandi kumva ibiri kuba. Urumva ubwo kuko impamvu nyine n'izo ngabo zikiri aho tuwa mugane w'aba bandi nuko nyine nta information zifite n'abanyarwanda. Reka rero dukomeze wenda isesengura ry'iki kinyamakuru niba ubyemeye. Yego, komeza. Ikinyamakuru Colette Brackman ibyo nabashe kuroruvamo nuko avuga ibintu bitatu bitandukanye. Icya mbere apresento ziriya ngabo zateye uko zimeze akazivuga akazisobanura. Icya kabiri nta guciye mu ijambo, ndagira ngo wenda ko icyo kinyamakuru nk'abantu bari mu Rwanda ntibagisomye n'abandi batumva igifaransa, watubwira ukuntu asobanura izo ngabo? Justement nibyo ngiye kukubwira bwa mbere. Nuko arabanza agasobanura ziriya ngabo, noneho akanasobanura politiki yo mu karere kubirebana n'iyi ntambara, donc itumira intambara igiye kuba, donc byo nakwita la géopolitique sous-régionale. Yarangiza akanavuga uburyo abayobozi b'u Rwanda kubera ko yagiye akabona nabo cyangwa uriya munyamakuru hariya yavuganye nabo harimo na Kagame, ukuntu bakiriye ntambara n'ukuntu barimo bayijera. Urabyumva? Reka rero mpere kunga. Colette Brackman avuga yuko kiriya gitero cyatewe n'abantu bari hagati ya 60 n'abantu 120. Ndavuga cya kindi cya mbere cya Nyabimata cya mbere, bya bitero bya mbere. Hano rero ubwo yananaliza ngimo urumva n'abantu bagize abantu bazi ibintu bya structure by'ingabo, abantu bangana gutyo ni nka kompanyi yose. Kompanyi yose mu ngabo ni ikintu gikomeye cyane, iriyowe n'ibirenze kapiteri cyangwa na komanda. Urumva akavuga yuko ndasita nyine Colette Brackman akavuga yuko izo ngabo zateye ngo zari bien organisé et méthodique. Urumva donc hano mu Kinyarwanda n'uvuga ngo n'abantu ubona ko biteguye neza kandi batajagata, ari abantu ubona bazi ibyo bakora. OK, donc bien organisé et méthodique. Ku buryo akanavuga ati le fait ko bien organisé, ko bari bien organisé méthodique byatumye baparvona kunyura ku ngabo nyinshi cyane z'u Rwanda za RDF zimaze igihe zirunze hariya ku mupaka w'u Burundi n'u Rwanda. Ati baparvona kubanyuraho barinda bagera batravisije ishyamba rya Nyungwe bagera hariya bakora ibitero. Urumva cyo ni kimwe. Ikindi avuga noneho apresentare uziriyaga akavuga yuko ziriya ngabo zigizwe n'ibice bitanu by'ingabo.
donc umuntu yavuga ingabo z'ubwoko butanu zahuriye hamwe ahantu hitwa Bijomba, donc zimaze ngo amezi menshi zarahuriye hamwe ahantu hitwa Bijomba muri Sud Kivu, hejuru y'umujyi wa Uvira. Noneho zimaze amezi menshi zikorana entraînement hamwe, imyitozo hamwe, kugira ngo zikore état major imwe zibashe gukora iriya ntambara. Izo ngabo eshanu nizo ngiye kubabwira très rapidement. Yego. Hari ingabo zigizwe n'abantu bahoze muri FDLR, za ngabo z'impunzi ziba mu mashyamba zahunze muri 1994. Abantu izo ngizo zo irazwi n'ejo bundi ku ma video twarayibonye, n'abantu b'abana bafite autour y'imyaka entre 16 et 20 ans, sibyo? Bavukiye hariya mu mashyamba, bakaba donko ariho izo ni izindi zikaba ubwazo zari ziyobowe n'umukoloneli, ndavuga ibyo kuri Blackman, umukoloneli yitwa Hamadi. Izo ni zino. Habari izindi ngabo disida, doko nibyo bita disida zavuye mu kuko nazira navuze ni disida za FDLR zavuye muri FDLR, ko FDLR izindi ziracyari. Noneho izikurikiyeho iza kabiri ni ingabo nazo disida zavuye muri FPR, mu ngabo z'u Rwanda ubu zitwa RDF, zikaba zituruka cyane mu basirikare bari demobilize. Izo rero ngo uko abyandika zica muri Uganda, noneho zikiconnectinga n'izindi ngabo, abantu b'abasore baturuka muri Nord Kivu boherejwe n'umuntu wahoze ari guverineri muri Nord Kivu witwa Eugene Serufiri, ndetse akaba ibyo n'ingivuze ni ministre ari muri guverinoma ya Kabila Kinshasa, ni umulideri wa hariya mu karere muri Nord Kivu. Ubwo nkurikije uko nanaliza agomba kuba abasore bohereza abantu bari muri milise, kuko n'ubundi yagiye muri guverinoma ko yari afite ingabo hariya muri Nord Kivu zikomeye. Abo basore rero bahuye n'abo bavuye mu Rwanda, ibyo n'ingivuze nkurikije information zindi nafasha ahandi, namenye ko bakorera ngo entraînement muri Uganda ahantu hitwa na Kivale, ibyo bita training wings, kugira ngo bikorodone nyine ziri ingabo zimekwa iza Nord Kivu zo kwa Serufiri n'izivuye mu Rwanda. Bamara kuba ingabo zimwe bakamanuka nabo Ibijomba. Noneho ingabo za gatatu ni zigizwe na imirise yitwa ya Kutumba, ya izwi cyane y'abantu babagiriye mayimayi, kumva nabo bafitanye amasinde na Perezida Kagame cyangwa n'u Rwanda. Nazo izo zirazwi, izo zifite coordination yazo, nazo zaramanutse zirojwanya hariya. Ingabo za kane ni mirise yitwa Gumino yo muri Sud Kivu, iyoborwa n'umujenerali yitwa Patrick Masunzu w'umunyamurenge, kumva ikabirimo abantu b'abatutsi bariya muri Nord Kivu, koreke Blackman avuga ngo ni abatutsi bo muri Plaine de Ruzizi, okay? Noneho hari za gatanu, ingabo za gatanu ni abantu bitwa imbonerakure. Abo ni abantu b'abaroberi ba kera bo mu ngabo za nkono ziza mu Burundi, babaye demobilize ariko bafite milisi ikomeye cyane. Voilà. Donc izo ni contingent z'ingabo ko ari eshanu zahuriye zimaze amezi menshi nk'uko koleta byandika, zikora entraînement n'utwa Bijomba, avuga ngo au vu et au sud de tout le monde, ni ukuvuga ngo bose babiri nta muntu utaruzi. Zirangi zakoze entraînement amezi menshi kugira ngo umva ni disparate zibahita n'ino zikora inarme. Barangije bayishinga umugenerale, umukoloneli, wavuga koloneli witwa Hamadi, ndakeka ko ari we uriya Sankara ajya avuga ko ari General Hamadi. Voilà. Izo ngabo rero
urumva en terme d'effectif ukuntu ari benshi na en terme yo kuba ari ageri ni ukuvuga ngo atari abantu bashipota dore n'abantu buri wese aho aturuka baba ari abantu b'abarwanyi bazi kurwana ndetse bazi ibya gisirikare voilà abo rero Colette Braeckman avuga ko bateye bari bien organisé et méthodique ngizo ingabo za FLN uko bivuga ko ari ingabo za FLN zituruka mu miryango ya politike umuryango umwe ni Disidawara ni sinko bivuga ariwo uriya wa Sankara undi ni umuryango nyine Disidawa FDLR witwa CNRD wa umugabo witwa Uwiragi irategeka mu colonel nawe cyangwa general hanyuma n'umuryango wa PDR ishyaka ry'umugabo witwa Rusesabagina Paul nawe uzwi kubera ko yigeze gukora sinema kagarekije abantu b'abatutsi benshi cyane muri Hotel de Mille. Voilà, donc sur le plan militaire nuko Colette Braeckman a présenté izo ngabo hanyuma sur le plan politique zikaba bahagarariwe politikoma n'abo bantu navuze haruguru bavuye muri ariya mashyaka navuze haruguru. Voilà, aho ngaho ubwo tuvuze iby'ingabo niba ari cyo ubibazaho umbwire hanyuma mitenguka ibya geopolitique. Urakoze cyane Sylvestre. Rugira rushyashya maze rugirira rugarurihirwe n'udahemuka rukenyeza urukundo rwitera ubumwe rutazira umurava koroshya ishyaka erega ntituri benshi ahubwo turi umwe umugozi w'inyabutatu ntabwo wawuca icyo gihe kitwita ni ukutajya hamwe. Akabazo ni nakubajije kuko ndumva ari ibintu bikomeye kuko urwo rugamba dore ko Kagame yavuze ngo azi kurwana ntabwo ndabona rutoroshye. Niyo mpamvu nigeze kukubaza nti abana b'abanyarwanda barimo barashirira hariya kandi nabo barabyaye abahungu vuga ni kuki batoherezamo abana bo nabo ngo bajye kurwana urwo rugamba. utumye ngera ku wenda aricyo duheraho nicyo ni kurangirizaho nyuma y'ibya geopolitique mu buryo Colette Braeckman yandika ukuntu donc ukuntu byakiriwe hariya ko yarabikurikiye yabonanye n'abayobozi. Colette Braeckman avuga yuko Kagame akimara kumenya ibya biriya bitero yaravuye ngo mu rugendo abyandika mu gifaransa akavuga ngo salami horde hano mu kinyarwanda ugerekeranije ni ukuvuga ngo yabaye nk'usazi byamutesheje umutwe. ubwo indirection Colette Braeckman avuga yavanye hariya ni umunyamakuru sur place yabikurikiye noneho akanavuga yuko baganiye na abo yita ngo les officiers b'igihugu ukuba abayobozi baganiye nabo abo bayobozi bavuga yuko iyi ntambara igiye kuba kuko bavuga ko nyine igiye kuba bakavuga yuko babona ibihugu byose baturanye bizabarwanya bizayigiramo uruhare byose bivirinde no ku Rwanda noneho ngo bakigereranya n'igihugu cya Israeli. Ubwo ndavuga nyine abo bayobozi b'u Rwanda yaganiriye nabo n'uriya Marc Augustin baganiriye bakigereranya n'igihugu cya Israeli bakavuga ko intambara bagiye kuzarwana izamera nka intambara ya Kipuru. Kumva intambara ya Kipuru muri make y'abantu batayizi ni intambara Israeli yarwanye muri 1973 yatangiye yayirwanye n'ibihugu byose baturanye Egypte
Syria, Jordani, ibibaza n'akagaho ka Liban karabije. Noneho batera Israel bayitunguye bo bariteguye bafite n'intwaro zikomeye cyane. Israel ikora une contre-attaque foudroyante, donc irabarwanya. Intambara yamaze iminsi 22-23 irabatsinda, ndetse imaze kubatsinda ifata n'uturere tumwe na tumwe tw'ibyo bihugu, mbese Israel yongera territoire. Voilà. Nuko rero mu Rwanda biteguye intambara. Noneho ubwo ndimo gusubiza ikibazo cyawe. Colette Barakamana akavuga yuko hari n'abasirikare 400 b'Abanyamerika bari hariya. Urumva? Ahangaha rero nge ndakeka ko atari 400, buriya bamubwiye 400 ko ni amabanga ya gisirikare, ariko niyo baravuze 400 buriya barenze 500, kuko nazo ndivuga muri structure y'ingabo hejuru ya kompanyi. Ubundi kompanyi igirwa n'abantu hagati y'ijana na 200. Hejuru ya kompanyi nta yindi echelon uretse batayo, kandi batayo igirwa n'abantu hejuru hagati ya 500 na 600. Bivuga ngo abasirikare b'Abanyamerika bari hagati ya 500 na 600. Ibi rero hari ibintu umuntu yakwibaza kuri ibi. Icyambere conclusion nge natira kuri presence y'abasirikare nuko cyambere byerekana ko iyi ntambara bazi kugiye kuba. Icya kabiri ni ukuvuga ngo ingabo za RDF ziri weak, donc ziri faible. Abanyamerika barazi, kuko barazizi kurusha buri wese, ko niba zifasha abanazantre bazi ko zitashobora gutsinda iyi ntambara. Niyo mpamvu iyo baba bazi ko zahitina ntabwo baba bohereje izi ngabo, kuko izi ngabo ndagira ngo nibutse abantu batabizi. Ubundi umusirikare w'Amerika cyangwa w'Ubufaransa, mbese ibihugu bikomeye ku isi, aba ari mwinshi cyane. Ntabwo umusirikare batayo y'abasirikare b'Abanyamerika ntabwo bapfa kohereza ahantu muri cadre ya coopération militaire nk'aba instructeur n'ibintu nk'ibyo. Aba ni batayo de combat, abasirikare boherejwe gukora intambara, kubera ko bazi ko ingabo z'u Rwanda zitayishobora bakurikije biriya navuze haruguru, ziriya force de frappe ya ziriya ngabo za Sankara, fabiti za Sankara za FLN. Okay? Donc baje hariya kurwana ku nyungu zabo, ko babona ingabo z'u Rwanda bakurikije ko zimeze ziri faible, zitatona n'igihe gito imbere ya ziriya za Sankara. Mbese nk'uko abasirikare b'Abafaransa baje cya gihe babona ingabo z'u Rwanda icyo gihe uko zari zimeze 3000 etc, zitari kurwana n'inkotanyi, bakaza kuzapuya kugira ngo badefende intérêt zabo. Cyo ni cyambere. Conclusion mbere, donc hano birerekana ko uburyo ingabo z'u Rwanda ziri faible, kandi ça confirme ibyo nanjye natekereza narize, wenda tuzabigana ikindi. Aha rero waruvuze uti abasirikare b'u Rwanda bari mu biki. No, igihe ngeka yuko ubwo nabo bari kumva ibyo tuvuga, buri wese aratira sa conclusion. Iyi ni intambara izakomera cyane. Intambara izakomera cyane, bayitegure. Yego data zaba hari Abanyamerika, ariko ibi by'intambara ibi by'abasirikare b'Abanyamerika sinzi niba ufite umwanya wenda nanjye mvuge izindi consequences nk'eshatu wabitunyuramo ikibazo. Mbona bizaza. Ubundi intambara ntabwo ari kuzamara igihe, mbese byo bikorwa yaba inkotanyi burya Abafaransa bataza, ntabwo ari kumara imyaka 4. Iyi ntambara ntabwo donc icyambere consequence ya mbere nuko niba Abanyamerika baje kurwana intambara d'abord izamara igihe. Cyo ni kigo. Icya kabiri, nitinda gutya hazaba rebondissement nyinshi cyane, hazaba
haba ku gice cy'u Rwanda nka ziriya ngabo za RDF zishobora kuzacikamo ibice kubera za contradiction zirimo wenda tuzagana ikindi gihe n'ingabo izi ngabo murabona twavuze haruguru za FLN nazo urabona ko ari ingabo disparate zituruka hirya no hino intambara itinze ntabwo tuzi ukuntu amakarita yaba distribué za alliance ziri imitwe irimo ukuntu zagenda zirofeza geopolitique ndandaza kubigarukaho ibihugu bashyikiye etc ukuntu byagenda bishanja za alliance cyangwa voilà. Icya gatatu nuko nicyo ndangirizaho nuko uko intambara izatinda bitewe n'abo basirikare b'abanyamerika izagira presiyo kuri sosiyete nyarwanda ku buryo bizaba nka cya gihe hakaba akavuyo hagapfa abantu benshi kurusha abagomba gupfa iyo abanyamerika batari kuba bahari kuko intambara itari gutinda. Niyo mpamvu njye nsaba abantu bose b'abanyapolitike baba tous les acteurs bazagira uruhare muri iyi ntambara gusa ikintu cyitirwa no gusaba yuko abasirikare b'abanyamerika bava mu Rwanda ko nta kintu bafite cyo kuhakora ahubwo bazatuma nibahaguma hazaba ibyo nakwita la somalisation ya kiriya gihugu usange habaye amarorerwa arenze urugero. Voilà nicyo nashaka kuvuga kuri ibyo nyine warubajije sinzi niba nagisubije niba ushaka imprecision nayiguha. ndumva ari ibintu bikomeye kuko iki gisirikare ntabwo nkizi ntabwo nzi uko gikorwa ariko baravuga bati turakora iriya gerira batangiye ntabwo sinzi ko abasirikare b'abanyamerika nabo bakomeza bakarwana kuriya simbi ntabwo mbyumva njyewe. Ibyo byose abantu bumvira radiyo wenda uzatumira n'abandi baze kuko navuze ko njyewe ibiganiro ntanga bibaru guprovoka impaka. Hari abazaza bakadusobanurira icyo batayo y'abasirikare b'abanyamerika yarikora hari njyewe nongeye bisubiremo niba yaraje hariya nuko hari intambara igiye kuba kandi ikomeye. Cya kabiri nuko bazi ko nibaye badahari ingabo z'u Rwanda zishobora gutsindwa vuba noneho intere z'abanyamerika bubatse mu myaka 20 ishize zikaba zahungabana. Simvuga ko wenda bazarwana cyane ko bashobora kuba bari hariya kugira ngo nibura bakompanye le processus hatabadega nyinshi cyane zibatunguye. Ntabwo wenda bashobora no kutarwana cyane ariko bashaka guteza sur la suite. Voilà quoi. Ahubwo hari andi makuru yakomeje gushishikana ngira ngo twese twayabonye avuga ko perezida wa Uganda Museveni ngo barashe ku modoka ye noneho muri no minsi afitanye umubano mubi n'igihugu cy'u Rwanda. Ubushize bavuga hari abafaransa ngo inkuru yandi banditse bavuga ko abafaransa bamuburiye ko ngo Kagame ashaka guhanura indege ye. None abanyarwanda muzi ko bahahira Uganda n'abagiye barahakira rwose barakora bahakuriye hari n'abatarigeze bataha. Ubwo Uganda n'u Rwanda ni ikibazo, u Burundi ni ikibazo, Kongo ho ni ibintu bimaze igihe. Izi ntambara ko ubundi Habyarimana ajya kurwana n'inkotanyi kirya gihe yarafite Kongo nabura na Burundi nabwo sinzi ndumva nta bibazo bikomeye bari bafitanye na Tanzania. Ibyo bibyo wabisobanura ute? Madame urakoze ku kimbazo ko jitoma bisebinzana kuri iriya parti ya nyuma nashaka kuvugaho ya ibyo nita la géopolitique sous régionale nyine
Colette Brackman avuga ariko ntari develope kuko nabwe abafite une demi page arandika noneho wowe ukisesenguriza. Colette Brackman aravuga arandika ati nubwo bwose donc ngo s'ils ont attaqué à partir du Burundi nubwo bwose bateye baturuka mu Burundi ati bashyigikiwe n'ibindi bihugu byo mu karere. Noneho akavuga Uganda avuga yuko ibishyikire ko yishe nyuma d'abord avuga ko recrutement z'abari abasirikare disida bimutangiye bizikorwa baciye muri Uganda donc c'est clair. Ariko akavuga ko Museveni muri rusange ari inyuma ya yiriya ntambara ko avuga ngo ejo double jeu donc ntabwo ari clair kandi ibyo ngibyo ngira ngo ko Museveni no kunambara Habyarimana nuko yatangiye ejo. Noneho ahangaha rero turi kuri Uganda ni nayo mpamvu njye navuga muri cya kiganiro nigeze mvuga nti intambara yo mu karere igiye kuba Uganda. Museveni hari n'ikiganiro mberetse gukora mvuga ukuntu Museveni yabaye condamné à mort. Museveni ubu ngubu ari gukina ubuzima bwe urumva hagati ye na Kagame n'uzatanga undi. Okay, donc c'est une question de vie ou de mort kuri Museveni. Niyo mpamvu encore une fois nk'iyo ni element yerekana ko iyi ntambara uko byagenda kose Museveni we ntashoboye yindi afite uretse gushyikira intambara yarwanya Kagame kandi ndakeka ko azashyiramo ingufu zose zishoboka. Ça c'est une chose. Hanyuma Colette Brackman none akagera muri Congo yo ntabwo yanariza nk'igihugu komite gusa avuga les régions le nord Kivu na le sud Kivu. Donc twakurikiye kuva muri nona ibintu byabaye hariya muri kare bigenda byevolo yajyanye navuze vuga bya robondi Somali za alliance zihinuka zishanja zizo etc. Ubu ngubu aho bigeze nuko abatutsi bo muri Nord Kivu bafitanye amasinde akomeye na Kagame kandi barashaka yuko avaho ingufu zose bashobora gukoresha bazikoresha. Ni nayo mpamvu uriya Eugene Serufiri ntabwo ari umuntu we yani nansi guverineri wa Nord Kivu bavuga Colette Brackman ariko yabishyize n'imbaraga ni kimwe umva. Le Sud Kivu abanyamurenge tuzi ikibazo bafitanye na regime y'u Rwanda aho barabwiye bati ni mutahe Habyarimana yarabeshye ngo u Rwanda igihe bari bamaze kubakoresha nyine ngo bagiye gutera Kongo tetera batuteranya n'abazayirwa barangiza bakavuga ati nimuze mu Rwanda u Rwanda Habyarimana yabeshye ko ari rutoya kandi nini. Barangije bahageze babashyira muri za shitingi bamazemo 20 ans. Okay, imyaka 20 n'ibiri z'abitara mu gihugu basambu boroye n'inka iwabo ne mu Rwanda bashyira muri za shitingi n'ibiri zabashyira muri icyo gihugu kinini baba prometaga. Ejo bundi twabonye ukuntu noneho byaje kuba crise barabarasa ibyo bintu. Abarideri babo muri Sud Kivu uriya witwa General Masunzu ubundi wakoranye na Kagame mu ntambara za Kongo. Ubu Colette Brackman yandika yuko bafitanye isinde rikomeye cyane yuko mbese urabona ko yakoresha entraînement muri zone y'ibijomba donc bose babiri kuvuga ngo la crise est ouverte. Kumva bon Burundi ubwo tugeze ku Burundi Perezida Kagame ntajya ahisha yuko hejuru ubundi muri disikuru yavugaga ejo bundi hashize iminsi 3 atuka abayobozi be yananiwe kwihangana avuga yuko ibihugu duturanye ngo ari icyuka yuko ngo nubwo ngo turabaruta ngo ariko kamwe ngo tuzabarute kurusha tsitera donc ibintu byo Burundi bufitanye isinde rikomeye ndetse ku buryo Kagame yashatse guhindura ubutegetsi bwaho ku ngufu
minsi yashize urumva akabahora amenaza kubutera ahangaha doko kureti Blackman akavuga yuko Burundi bufite inyungu gushyikira ntambara kugira ngo Kagame ave. Tanzania ntayivuga ariko ngiye kwivuga. Burya Tanzania sur le plan géopolitique burya ntabwo ifite intérêt nini ku Rwanda. Kuko burya uko aho u Rwanda ruri hagati y'u Rwanda na Tanzania hari amashyamba manini kuva mu Rwanda ugeraho abaturage ba mbere ba Tanzania bari ni kuri. Burya u Rwanda ntabwo rwenteresa Tanzania cyane komutera. Ubwo ruri muri East African. Ariko Burundi bwo c'est différent. Kuko Burundi buturanye na Tanzania n'abaturage baturanye hari imijyi iri hakurya tusa. Burya Burundi ntushaka gukora ku Burundi ngo Tanzania iceceke. Urabyumva? Kuko intambara nifata intera la Tanzania buriya nayizerekana iracyari derrière. Urumva? Ikindi nuko la Tanzania buriya ntabwo Tanzania yihanganira biriya bya Perezida Kagame by'uko ashaka kuba un leader panafricain byo kugira umulideri cyane cyane w'akarere d'abord kuko kuva Museveni yatangira gusa n'ushaje ubundi Tanzania ikava no muri bijya bya socialisme Nyerere etc amaze kugenda la Tanzania nayo ishaka kwipositiona comme leader regional igasimbura Uganda kuko ibifitiye ubushobozi ku buryo rero niyo mpamvu abonye habaye kaga clash hagati ya Kagame na Kikwete ndetse ni nayo mpamvu habaye igihe Tanzania yoherezaga ingabo za Tanzania ziri muri za ngabo za Nations Unies hariya kuri Goma zikarasa cyane z'abanyarwanda zabaga zishima ya M23 urumva iryo ni gasopo nyine ya Tanzania ivuga iti on est agacé on est irrité par ibira bintu bati ntago umva justification y'u Rwanda nk'agahugu gatorwa ashaka kuba leader regional umva noneho ikindi Colette Blackman atavuga ariko ngiye kuvuga au niveau ndangiriza aho géopolitique régionale hari igihugu cyitwa South Africa. Buriya South Africa ifitanye amasinde n'u Rwanda nabyo bijyanye na bira bya leadership mu kare. Ubundi South Africa yiyumva kuva kera kuva apartheid yabaho comme le leader de l'Afrique noire. Umva rero bya Perezida Kagame nk'umuntu ya professeur ko ategeka nation ategeka uyu yo gushaka kwiprojeta toujours comme leader panafricain byagasa l'Afrique du Sud birayiteranje akiyongera na tuntu kujya kurasa abantu hariya tusa urumva ibyo byose sur le plan géopolitique c'est n'ibyo bita cocktail nyine n'uruvange mujyana ku masinde n'ibihugu byose byo mu karere contre le Rwanda kandi u Rwanda rukaba ruri konsiya yabyo aho kugira ngo rushakisha amahoro urwo rukavuga ko rwitegura kuyirwana ngo nka Israel urumva aha rero ubwo ndimo nsubiza nyine ikibazo baje kuri Museveni nongere ndizimo gatoya Museveni Nord Kivu, Sud Kivu, Burundi, Tanzania na South Africa bose hamwe barashaka kuvanaho Kagame byaba ku mahoro cyangwa ku ntambara. Voilà quoi. Niyo naho ngaho turi naho ngaho tugeze abanyarwanda babimenye. Iyo ushaka yuko ndangira icyo nkubwira kuri géopolitique internationale nabyo nari kubwira wenda amasaragiye wabinyuramo mu magambo avunagoye très rapidement urabona ministre Lavrov ministre des affaires étrangères y'u Burusiya muramenye justement iyo ntambara y'igutegurwa ndivuga ari mu kwa gatanu cyangwa kwa gatanu gutangira
yakoze urugendo rw'amasaha nk'abiri i Kigali kureba Kagame. Ziriya ngendo zirazwi ku bantu bakurikiye bya diplomasi. Mu minisitiri des affaires étrangères yakoze urugendo rw'amasaha make nka kuriya, akenshi aba afite ubutumwa bwa perezida w'igihugu cye ashyikiriza mu ntoki perezida w'icyo gihugu. Urumva ubu ari en général kandi izo mission diplomatique ziba muri période de crise, biba ari akenshi bari gasopo kuko akenshi bigenda biba ari gasopo akenshi uburyo nkeka hari ko ashobora kuba yaraje kumubwira ati agiye kuba intambara y'akarere nk'ayandi yabaye muri 90, ariko cyagiye muri 90 twebwe yarushye ntabwo twari duhari, ariko ubu ngubu noneho mumenye ko tuzaba duhari. Ngereka ko ari ibyo aho ngaho nabyo abantu bagiye babimenya kugira ngo mbese tuba tubiri na analyse naravuga ko awi verite ntabwo ari ukuri twavuga ngo kwa Bibiliya, ariko nibura bifasha abantu gutekereza noneho nabo bazaze eventuellement ufite nawe izindi information cyangwa izindi element d'analyse nabo ushobora kuza kuri radio ngiye akabivuga, ariko njye n'ibyo nashaka kuvuga ko voilà. Merci. Urakoze cyane Sylvestre kuri zo analyse duhaye. Ndabona iminota twari dufite irangiye, ndagira ngo mu gusoza ugira icyo ubwira abanyarwanda, kuko abanyarwanda barugarijwe n'intambara batazi uko izarangira, kandi iyi ntambara cyane cyane yakuruwe n'umutegetsi wabo yanze ibiganiro, arica, arasahura, impunzi nyinshi ziri hanze, kandi buri wese ashaka igihugu cye, azi ko nawe ajya gutera igihugu yarafite imyaka nk'iri y'abasankara bafite, ariko avuga ati Habyarimana yatejeje hanze, yanze ko dutaha, nibyo yari yitwaje. Ariko we noneho we arasanga n'abantu hanze akajya kubicirayo, abo yambuye ibintu byabo mu gihugu, amarozi, inzara, byinshi umuntu atavuga ngo arangize. Niki wabwira abanyarwanda muri rusange? Ni irihe jambo waha bariya barwanirira iriya leta? Voilà, ni jambo rimwe gusa ko wa mugani wavuze ko umwanya ni mutoya. None rimwe tuzabigaho, ndavuga ijambo rimwe gusa. Abantu benshi mbona icyo kintu kinjiye mu bwonko bw'abantu benshi cyane cyane abanyarwanda, ndetse no mu karere hari abantu babyemera. Abantu bazi ko RDF ziriya ngabo z'u Rwanda ngo zikomeye. Tuva nabikomeje mvuga yuko abanyamerika baje kuzirwanira kuko zidakomeye, babizi kurusha abandi bose. Ariko nanjye ndagira ngo system ngira abantu yuko basubiza merwe mwisaho, ntabwo ingabo z'u Rwanda zikomeye. Ziriya ngabo ntabwo ari ingabo z'urugamba, ni ingabo za massacre. Ukuntu zashinzwe, ukuntu zatangiye intambara, ukuntu zarwanye, c'est une armée de massacre. Ni ingabo ziri programme ibintu byo kwica abaturage, ntabwo ari ingabo ziri programme no gusahura n'ikintu. C'est pas une armée de combat. D'ailleurs abantu babirebe kuva zarase sasu bya mbere Kagitumba mu 1er Octobre 1990 kugeza ubu nta n'imwe zigeze zirwanana ingabo za vrai uretse kabiri gusa, kandi zahise zitsindwa ziriruka. Ubwa mbere zarwanye n'ingabo za vrai zarwanye na Angola, n'ingabo za Angola muri ntambara ya kabiri ya Kabila. Ni conference gato zitaziruka, abanyamerika barazeva ko byabaye ibintu catastrophique, n'abantu baragirwa. Ubundi zongeye kurwana n'ingabo za vrai, n'ejo bundi zitobejya navuga zirwana na Tanzania. Nabwo Tanzania kandi yari ifite casquette ya Nations Unies, donc avec des armes zoroheje. C'est vraiment l'armée tanzanienne.
ariko mwabonye ukuntu byagenze ukuntu birutse M23 ikayicwanyuka ingabo z'u Rwanda zikiruka ahandi hose barwanaga n'ingabo faible ingabo za Mobutu ziko zitari ingabo nta nubwo barwanaga mfite zarirukaga bo bakazasakira abaturage ko niba bagari mission yabo ubundi barwana n'ingabo za Habyarimana baziteze ibihumbi 3 zero kwita en urgence kijya ntago wavuga ngo n'ingabo n'inso mazari ibihumbi 3 kandi zitarigeze zirwana na rimwe ngabo za Habyarimana kurumva sinageze kwita mu kavuyo ingabo za Habyarimana zabaye isape pari ibintu byakabuye isivuka kubera amashyaka n'ibiki byose byo mu ngira ngo murabyibuka niho bafite ingutanyi ntabwo zarwanye n'ingabo zo zakoze massacre kuko nibyo byari byazegurutse ziriya ngabo abantu bazi by'ingabo psychology ni ikintu gikomeye cyane mu ngabo iyo ingabo zabaye programme pour massacrer zabaye programme pour se battre ntibishoboka umva donc rero ntagira abantu bazicara bizeye ngo dufite ingabo ngo zarwana kuko bashobora kugira surprise kandi surprise mu ntambara ikibi cyazo ni za surprise z'urupfu umva s'il vous plaît je ne sais pas encore une fois ndavuga ni kuvuga ko mbeshya azaze dukore débat umva ni ukuko nge mbibona abanyarwanda bamenye ko aya mahina atangiye ibyiza gukora pression ku butegetsi bukanegosiya amahoro bukanegosiya abantu bagapartaje ubutegetsi akabaho ibintu byo kwibona no kuyabute bikavaho urumva naho kuvuga ngo urazya kumiza sur la guerre ngo uramiza ku ntambara byo ntangaru zihari n'ingabo za okay mbahe nk'urugero n'ingabo zarashyizweho bavuga ati mobilisation azaruka bati tugomba kubabita ntuza yarabyanditse Ruziriza n'abandi bose bagiye batemanya bavuga bati mwebwe nimuze dufata imbunda tujye gupfumura ibida bya biriya bitutsetera abantu bakaba barabaye perspective ariyo depuis nibagera imbere y'ingabo zirimo abahutu n'abatutsi arizo bari kurwana bazaba destabilize niba bafite intwaro zimeze gute ntabwo kuko urwana intambara utumva you know ntabwo bazavuga ati biragenda gute ibyo abantu babimenye il faut faire attention ntibicara ngo ndetse n'esitare muri confort ngo dufite hano ingabo ngo Sankara ngo c'est du n'importe quoi ibyo ngibyo ngo discours ndazumva njyewe franchement ça me fait enfin birambabaza kwa nicyo nashaka kurangirizaho kwa urakoze cyane Sylvestre ndagushimiye cyane kandi ndashimira nabumva radio umwe mu gusoza nk'abansaba leta y'u Rwanda ko yakwicara ikemera kuvugana n'abayirwanya iyi ntambara yasenya ntiyubaka ntabwo bari abasirikare baje bashonje bafite umururumba bibabasahura ubu noneho bubatse za Nyarutarama ubu baragendera mu majipe ibyiza by'igihugu byose barabyikwije abo ntabwo rero bazarwana urugamba n'abari rero bo hasi sinumva ko bafite ikintu barwanira abenshi ntibahembwa abenshi imiryango yabo yarashize ubwo rero izo ngabo zigiye kurwana umunyagitugu abanyarwanda bagashira hakongera kuba icuraburindi ngira ngo bose bashyize ubwenge ku gihe nuko babwira umutegetsi wabo akemera agashyikirana n'abamurwanya bose n'abana b'u Rwanda bose n'abanyarwanda abantu bakubaka igihugu n'umwe n'amahoro murakoze ubwo andi makuru tuzakomeza kugenda tuyabagezaho buhoro buhoro mukomeze mugire ibihe byiza n'umurima rusange tutaranganye tutaranganye u Rwanda ni rusange tutaranganye tutaranganye turi inyabutatu twese twagabiwe rumwe
tukajya hamwe turusaranganye nyamwigenda wefanye n'ibigango bye turusaranganye imbuze birakureba biratureba uze n'umutoya biratureba tura Rwanda wese biratureba uvuka Rwanda nawe biratureba nanjye birandeba biratureba uvuka birakureba biratureba wemere kwa kunyonga biratureba hagutuna gatuza biratureba yongere kuguhinda biratureba hinda tubisagende biratureba arongera arabikwiye biratureba